Inzara yishe, mvuye kwigwanaho ndagaswingingi. Aba bantu bati we mwe muhagaze, mwe muhagaze. Uri gufunga na lisani ko muko aho uri kubona hano uvuye koga, aho imyenda uba wambaye? Eh? Kandi mvuye kwigwanaho. Niko aho imyenda uba wambaye? I don't want peace. Uko sha? Yes sir. Uyu mukobwa muvuye mu biki? Nyine. Nyine iki? Nyine aho iki? Ukunganga. Ko muko Yes, afande. Urifata ukambara ubusa mu bantu? Eh? Aya niko nkamwikore hano turebe ibintu mwakoraga. Mwongere mubikore. Kandi twicaye gutya. Mwongere mubikore, mubikore bose babireba. I want problems. Nawe ukaba ujya Always. kwihisha hariya hirya. Nari nakwishe. Mwongere mubikore. Gutya se? Gute kote ko mwahoze hano mwambaye? Erega icyo cyajya cyica umuntu akajya kwigira nyine. Kujya ute? Kwisayidira, afande. Kwisayidira ibiki? Eh. Abo rero ntabwo babishaka. Ariya ryari kavandateri gatuma Oya. umuntu. Kwisayidira ibiki? Niko ni wowe ugira? Afande. Hmm? Aho ko muri kwihagurukisha mu gihe we uko muko uko uri kugenda wihagurukisha igihe ese DASSO? Oui. Urubyiruko rwa hano rumeze ute? Baratuyobeye, bihorere. Nuko nawe kugenda bavamo buke buke, niko nawe hano turakoreye. Wowe guraga ibiki sha? Niko wowe guraga ibiki? Wowe guraga ibiki? Wowe guraga ibiki sha? Ntabwo neguraga. Yarebaga wa njege. Acege ni cyo afande DASSO. Oui. Abakinga baracyafite ibikoma byinshi. Banaraza kubaviringita nibwo Uzi barabyumva. kibaye umuntu yakibonye akakinywa aho we. Abana ko bafite ivuze vuze. Oya, ntabwo ari ivuze ivuze, ahubwo umuntu biba byamucanze. Oya, kuba ufite ivuze vuze. Ariko afande. Afande wese ubuntu nzabumene, nzabumene. Waba umemukiye. Nibyo bituma abakobwa bacu bafaza ku ngufu. Ujye barahagera. Akaye uteka amaso wagira ngo ntagahuza. Umva, iyo miteto muzanye hano twe tuyishaka. Urebeye kureba. Urumva? Ya muhungu mbonye ucirisiri, umucirisiri kubera iki? Chéri wanjye. Chéri wawe kuva ryari? Wa muhungu uzi igihe tumaranye? Muko uza twahuriye ubundi mbere yo Aho mbere yuko gutyo. muhura njyewe twari tuziranye, uri kumva neza? Ariko sinzi impamvu ndakwihanangirije. Umva, utamenyera. Utanshingaho nkagushinga, araza umenye ko njyewe nta mikino njya ngira. Uranyumvira neza ukuntu kuko kaba kareba gusa ke kamwibwirishwa ubusa, ntazi ngo ni ibiki. Muko nagukubita. Ariko nkubita, nkubita. Nkure mikote nkwere. Mikote warikuyemo si kuba njyewe ndi kugutinya. Uretse nze nkwere ukuntu nje nta mikino ngira. Uramenye. Shyira hejuru. Ni igitomati, ni igitomati we. Igihe bakomeje kujya babajyana, babajyana, njye nari najyana. Ni ibisusu, ni ibisusu. Iki cyo barakirasa. Utazigera umenyera n'undi munsi ubundi rero ukaza kumbona uwo ndiwe. Ngaho mbwira, uriya ni chéri Yewe, wawe? waza kumbona uwo ndiwe utanyeresha ukagira ngo Uriya muhungu uriya uramuzi? muhungu, uriya Wowe. muhungu ibiki? Uriya muhungu uzi igihe tumaranye dukundana? Umva muko nagukoma. Njyewe. Njyewe akantu we. Nakubonye ukuntu tugize twiyizira, tubyihoreye twari kubivamo kareka igihe bari bakumva igihe twe twanarushye. Kuba ndi kumwe nawe numva nishimye. Nanjye niyo mpamvu nkunda kuza, ntabwo njya nsiba cyangwa ngo nyererwe. Mwese wambaye namba yawe, nubwo tuganira nta namba yawe mfite pe, wayinyandikiramo hano. Nyine andika nkubwire: 072 13 55 323. Niba utari kwiga wowe. Kanamba kanjye nyine uzajya uramamagara n'igihe turi hariya udashaka kubigaragaza uhita inkubita sinyare nanjye mbitenze. Mwandikire no kuri WhatsApp. Nyine kugira ngo batatuvumba batazaguma kubireba nabi, uzajya uhita unyandikira kuri WhatsApp, ubundi nanjye mpite ncomoka nyine nizeye twigendere. Sha usa neza. Ubona ari kureba Wampaye imyambaro kisses. y'abandi hose. Sha ubutaha nzanaguheka pe. So umva se, ngwino hano hirya ngira akantu tuvugana ho gato. Kobwa nayo ibintu by'ingendo ari gukora. Ikintu ibintu bindembeje bya mbere, uburaya wihaye ntabwo ndi Akose mwana wowe wabona icyana umuntu ukakiziza. Umuntu nkawe w'umuyobozi ubuse uzajya ubabwira iki? Reka kiriya cyana kirakeye kirakeye reba. Ejo bundi mbasanga na hariya ruguru ntubyibuka ibyo mwari muri gukora, n'ubu ngubu agukuye mu nama mugiye muri ubwo buraya. Umuntu w'umuyobozi wagiye ugira indangagaciro. Reka nkwereke bipoweshe ubundi nindyaho wenda rimwe gusa. Okay, kandeka kubigira birebire, ariko ngeze ahantu ndumva nakuruka guhora ujya mu buraya ngiye nifata nuko se bariya bana ngiye ntabifuza. Byihore azamanza amagatunda mana ariko wabonye nyashize. Tubyihorere. Wenda rimwe gusa ubundi nzahita mbivamo. Ntiwongera nzagutamara. Turashize none kandi ibyari imikino biravamo ibindi. Kuzava Ntawe iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Mu Rwanda hose. Ariko narumiwe ko mwabaye iki? Mwese nk'ubu muri kurwana mukurikiye. Oya muri gupfa iki? Soni. Ntabwo nanjye umenye Oya ko nanjye mwabaye mfite we. Mwabaye ko muri kurwana muri gupfa iki? Reka kurira umbwire muri gupfa iki? Ngaho nikakubwire. Okay, niba mudashaka kumbwira muze tugende murabimbwirira imbere y'abandi. Yes afande. Bari kuba mwajya mukagarura urusaku hano. Ntabwo turi kuvuga afande. Bari mu mwaka mirika. Bakamesa afande. Tumaje no gushirira afande. Inzara yatwishe. Yo kurinde se. Nizeye ko mutari kuvugiramo umuntu. Tugenda afande. Kandi ndatoje uyu muco sha. Ha? Bamwifata. Kora akavuyo kanyu. Ntabwo nashaka kukavamo. Kandi muri kwikora ntabwo bibaho. Cyakurikira ni ukubica mwebwe. Ushaka kugenda? We! We! Fata nkafata ubusa. Fata nkafata ubusa. Nge baranyahagije Ubuze n'umuzana. Ndabuze. Nta n'umwe wabona wewe. Habe n'inyoni. Ese wagiye abaginga? Barirukanse ubu nanjye ntabwo nzahano turabagaruka. Iki? Ariko mufashe ngize nk'umwe mufate. Umva abantu tugomba kubahiriza umuco. Kumva hano baje gukina. Afande tubafashe twabakorera iki mu by'ukuri? Umva ni ukubavira igitabo mu buryo bwose buhagije. Kubikora ngomba kubashyiramo. Umuntu agomba kubacucuma. Aho dukomeze dutangire mission tubashakishe hasi no hejuru. Shaho buri wese acuka tujye kubashaka baryame. Abasenzi no byari byiza. Makanyaga kantu ko kwicanura kumbi. Nanjye ngo myumvishe neza niba baratwica. Ahubwo se baranadushinga. Bashizeyo. Nkigize ibi. Mwari mugiye. Kunyara se mwese mukagendera rimwe. Nari ngiye Igihe cyari kigeze cyo kujya gusohoka. Barankurikiye ariko. Nari ngiye kunywa amazi, inzara yarinyishe. Nk'abafatiye imyanzuro. Afande, afande. Asa. Kurikirana uwo mugingo uje nona. Ukareba wagira ngo imboga iri mu cyayi. Niko. Cyaretse kunkandagira ra. Bababwiye ko umuntu ukeneye kunyara no kurya agomba kwitwaza ishashi cyangwa po cyangwa akaza yibinze ibyayi cyangwa pampegisi. Ibyo byose byarabananiye. Ibyahi byarabuze. Fande, hakurikiyeho iki? Ibihano bikakaye. Ukwabirigita. Mukuru jyu. Mukuru jyu. None se umurongo ubajyana ahandi wari virigita. Tajyana no kwisobeka. Tonde umurongo. Tonde mureba hariya. Nta mufu. Mujya ku murongo, mujya ku murongo. Fasha, abana bavuga nabo. Ceceka, mugiye kugenda murana bibiri. Munkurikire. We mwihute, mwihute. Nta mufu. We. Wa mbere. Irukata.